burya mbavuga minisitiri ni nayo mpamvu mpamagara umuntu nkamuha nti wiriwe nyakubahwa ati wiriwe ntubu ni Scovia uhamagaye honorable Sam mpamagaye nyakubahwa Sam ntabwo mpamagaye nyakubahwa depite ubwo icyo gihe mbashaka ko tugiye kuganira giki kinyarwanda hanyuma mpamagaye nti mwiriwe nyakubahwa depite ngo uhamagaye nka depite ubu uhamagaye n'umunyamakuru Scovia tugiye kuganira inkuru n'akazi aba bantu rero nabo bakora ibishoboka batandukanye inkuru n'umuntu rero nagize ntya nicaye mbona umwana muto i Nyarugenge aradutse uriya mwana no kuri Twitter ejo nicyo araje se cyangwa aradutse oya uko yaje ariko kuki mwaka ibintu bivugwa hanze hari abantu bambaye andi makoti ntabwo twavuze ikibazo cy'uko ibintu bivugwa niba ibyo yamukoreye indi ukorera undi Aline yakoreye uriya mwana w'umukobwa ntazi uko yitwa niba ibyo yamukoreye bigize amakosa cyangwa icyaha kuba ari Aline Gahongayire ntibivuga ngo umwibiki ntabwo we yamurega ngo kuko atinya ko abantu bamenya ko yareze umuntu woroheje uraho ngo woroheje nguraho ntekereza ko umwana w'imyaka 3 ateruye ibuye yaritera mu kirahure cy'imodoka ikirahure kigura miliyoni 3 bibazo bikavuka ikirahure kimenetse wenda uwagikoze yagikoze gifite agaciro kanini ariko uwakimennye turamwita umwana tudafite icyo dukoraho cyangwa cyamenwe n'umurwayi aho dusigara dutereta uko turwana no kuvuga n'umwana utazi ubwenge ni umurwayi ariko uvuga ngo umukene yamennye ikirahure cya V8 ngo ntacyo wamubaza ngo kuko abantu bataza kubwira ngo urimo uranduranya n'abakene ariko kuba akennye ntibimuha ububasha bwo kwangiriza ukize kuba umuntu azwi ntibivuga ko utazwi yahawe uburenganzira bwo kumwangiriza gusa nanone mu bupfura mu mategeko ntabwo ukize akwiye gukinagaza ukennye hatugaruka ku gukinagaza niba Aline yarakorewe icyaha cyangwa yarakeka ko yakorewe icyaha akarega abakora iperereza nibo bari bakwiye kureba yabikoze ntiyabikoze amaze kubikora cyangwa atabikoze ubutabera bwatanzwe bute niba uyu mwana yararezwe bagasanga atari we wakoze icyaha akaba umwere itegeko rimuha ububasha bwo kuregera indishyi nubwo abantu benshi batajya babikora aba bantu bose rero niba yabonye umugira inama yo kuvuga ayo makuru nayavuge aregere indishyi baraje bambwira ati se namurega azatsinda yarangije igihano niba yarahamijwe icyaha rero akaba atarakijuririye cyaramuhamye ni nka ya match yanjye na Rayon nubwo naba nanjye nari bube natsinze kubera izindi mpamvu ariko kuko arbitre atigeze abibona ntabwo natsinzwe uremera iki kintu nibajije uyu mwana wafunguwe akabona umuvuduko uzenguruka ajya kuvuga buri mwanya ahantu hose niwe wenyine wigiriye inama uyu mwana wari umukozi wo mu rugo w'umukene nk'uko abivuga ugowe ufunzwe imyaka ingahe 15 yakuye he amafaranga na telefone yo guhamagara abagomba kumuha interview ku matwike nk'uko sanze harahiye n'ubundi nanjye nsanze abantu bavuga nanjye kamvuga uyu niba yaramufungishe bakamukatira nuko icyaha cya muhamye iyo icyaha cyamuhamye kugaruka avuga ngo narenganye kandi umucamanza atarabyemeje ubundi sibyo niyabaza ukuri mu mutima we sacece mu kuri ko ashobora hano kuba avuga ko yarenganye we abyumva mu mutima kandi none se ubu none hari namurega kumusebya kandi ari nakavuga ati yemeza ko ansebya nuko umucamanza yemeje ko nge wamuhaye mikoro uyu mwana ndamurenganura nte noneho ko ari nafite ikizibiti cyo byavuga ko nubundi ari kumugendaho ntabwo ari kumugenda umwana avuga ko hari amakuru abitse nawe afite ubwoba bwo kuyavuga amakuru abitse se ubundi amakuru y'urugo rw'umuntu ninde uguha ububasha bwo kuyavuga nabyo bigize iki yabayemo ariko yaramuturomatije ayo makuru niba yaragize ibibazo byo mu mutwe ntabwo ari muganga kuri centre de santé kugana kamera ni ukwiyongerera ibindi byago gusa sintekereza ko kugana kamera niba hari n'ibihari niba mu makuru abitse harimo agize ibyaha namitanga amakuru inzego zitabaye ahubwo asigara avuga ati nge namenyesheje ko runaka akora ibinyuranyije n'amategeko nabuze umuntu utabara
twe tuvuze tuti ni kuki inzego zidakurikira. none igihe dufite amakuru tuba tuti nta cyaha kirimo ariko mwogacwa mwe mumenye ibintu ibyo ubundi ubuzima bwite bw'umuntu ntabwo ari inkuru kuba wayikoze muyitangaza, ariko niba afite n'ibyo yamukoreye bibi naza aba ari byo asaba ko abona ubutabera avuga ati naregeye RIB ngana inzego ntibanyumva kuko ndi umukene, noneho twese nk'abanyamakuru tuvuge tuti kuki uyu muntu atumvwa. ariko uzi ikintu kirimo kumbabaza, uyu mwana ashobora kuba hari abamwoshya bimwe avuga ari ukuri ariko nta burenganzira afite bwo kubivuga cyangwa nabeshya tukaza kwisanga, kuko muri iyi nkuru ye hiyongeramo ko RIB yamukubitaga, umukozi wa RIB ngo ari neza akabwira ese ubwo nibyo yajya kubibeshyera RIB ra. nicyo ndimo nibaza ukuntu umuntu yaza akavuga ngo umusore wa muntu ngo mumubitire koze ngo yari yibere mu mirimo yajya kubonabona nyirabuja n'abaribu bazana amafaranga kumufata byo nta gitangaje, ajya kugenda kumufata byo nta gitangaje, umuntu wibye urabirega, ariko ibyo avuga bishobora kuba ari n'ukuri ari nera mukoreye ibyo cyangwa afite n'ibindi byinshi cyane, ariko uburyo abikoramo biraza gutuma nta yandi makosa agwamo ashobora no kumushyira mu byago. njye nicyo ndimo mvuga, yaguhanuye yarakaye umujinya w'umuranduranzuzi utuma akurikiranwa mbere yo gukurikirana abamukoreye amakosa. iterime njya nkoresha ivuga ngo uwari victim yabaye criminal, uwakorerwaga icyaha ni ukekwa. ariyo mpamvu uvuga ngo mu byo dukora twirinde icyo kintu cyo kwisanga uwakeka uwahohoterwaga bagushyize muri zone ituma ari wowe ukekwa. none uyu mwana iyi mihanda iri kumwagaza cyangwa iramufatiranye? abantu turimo kumuha mikoro bamwe muri twe dushobora kuba tumuhemukiye, dushobora kuba, cyangwa dupfunduriye akandi gaseke, cyangwa se yasanze inkuru Nyarugenge zabuze turayorera turayirema cyangwa turayiyoranayo sinzi icyabaye. mujya mwibuka inkuru ya padiri? hari inkuru igeze gutambuka umwana avuga ko w'umuhungu ko padiri wamufashaga amusaba. yego ushobora kwemera ko bamugezeho umwana akavuga ko yabeshyaga yashakaga kumenyekana? mama ya Mungu da umwana w'umuhungu yego nyuma harabonye n'umuntu umwita ati nanjye ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo nyine uwo muntu waje yaje ahuruye inkuru ariko ntiyaje ahuruye ukuri. sikava umuntu akibeshyira ibintu tragike kuri uwavugaga ko ari we ntawe uzi wagaragaye ku mashusho avuga ko ari we warongoye umugore w'imuhanga, urabyibuka? RIB imufashe wa wundi wari wagaragaye muri video yavuze ngo iki yashakaga kumenyekana. gusa tuvuga ko nturi uretse nkomeze nturi yaho mu nyuguti ya sa nawe azavuga ngo nawe nashaka kumumenyekaniraho. uwo ni uwese kwasabe uriya waje avuga ko ari we. iriya nkuru yo nabonye kweguka ukuntu ntabwo nshaka kubivuga. uwo ni umwe muri kuvugaga ko ari we wajyanye Theogene kuzima akamwica. ntabwo RIB yamugezeho akavuga ati ngiye nashaka kwiyammarira, bakamufungira ko yakwije igihuha ariko kwica si we wabikoze. icyo kintu rero kiraduha stade zonyine, iyo mibare y'abo bantu bonyine irahagije ko umuntu naza kubwira inkuru wibaza ubundi kuvuga ibagiye kuvuga. turimo turavuga inkuru yafunze kugira ngo afungurwe ataba arimo kurenganywa n'abakomeye, turimo turavuga inkuru ye kugira ngo ubujurire bwe yatanze bwo kubona indishyi aburonke, turimo turamuha ijambo kugira ngo habe iki tumenye gusa ko ari nari mubi. namara kuba mubi dukora iki? bimere nk'abo n'ingaburanye yo kubayirinda, kubera ko niba ari mubi ntabwo ari mubi mu buryo bw'amategeko ngo dutume ubutabera buza. arimo aramutubwira nk'inkuru yo muri karitsiye ibintu ibyo byo kushajwa gusa kubera ko bibaye ari ibigize ibyo avuga birimo amakuru yatuma inzego zikora iperereza zigahanwa ko z'icyaha. inkuru yo nemera ko iyo nkuru ikwiye gutambuka nabwo, kandi nk'umunyamakuru cyangwa nge nkayubaka ku buryo icyaha kirimo kuba kitareberwa. ngewe nk'umunyamakuru ndamenyesha, ndigisha cyangwa ndatabariza. umwana aravuga ati sijye wa mbere unafungishijwe ariko abaciye aha bose. Samu ntabwo mvuga ko uriya mwana abeshya pe,
ngewe uyu 50% ibyo avuga ni ukuri na 50% ibyo avuga biratuma nibaza ibibazo birenze kimwe, ariko ntibikuraho ko ibyo avuga ari ukuri, ariko ntibinemeza ko ari byo. Ahubwo ibyo avuga niba ari ukuri arabivuga ate ku buryo bitarangira ukuri kwe gutumye amategeko ntabiforomira, ahubwo abona yakoze ikindi cyaha. Icyo ni kimwe. Nabonye umwana hano arimo avuga umuntu yamututse, araje ku mbuga nkoranyambaga amutuka ukuntu ngo yagize ate nyina. Uwo nyina amubwira amaze imyaka apfuye. Bintu biraba ku manywa birakorwa na Sam na Scovia, twese turazwe. Iki kibuga nababwiye ngo abakinnyi b'umupira bagiye mu kibuga tuba tuzi imyenda bambaye, amakipe uko anyuranye, n'ubwo hari igihe nyoberwa ibara bahinduye nkafana uruhande ntagafanye, ariko nibura buri kipe ifite uko isa. Iki kibuga rero kirimo abantu bafite amashusho asa, ariko hari ibintu bakwiye guhagarika. Inzego zidakwiye kujya gute kandi ibi bintu abazidufashe ku muntu. Oya Sam, erega Sam, ruriya rubanza rwuriye mwana ruba, niba umunyamakuru ashaka gusesengura urubanza uriya mukobwa agashaka gusesengura cyangwa kuvuga no guha ijambo bariya abantu avuga ku cyabaye, nasome imikirize y'urubanza, amuhe nimero yabo, asoma yicaranye n'igipapuro cy'uko yavuye, asoma urubanza bamuregaga iki, yisobanuye ate, umucamanza yashingiye ku kituvuge tutari ko ese ko umwana yavugaga atya umucamanza akavuga atya, uyu mwana ntiyarenganye. Ariko dufite iki kopi y'urubanza. Iyo umuntu yambwira inkuru yabaye ku rubanza, we namwe ndiva mu nkuru yanjye ndasoma urubanza, kuko ibyo wavuze mu rukiko nibyo byari ibya nyuma witangagaho wisobanura. Ibindi umbwira biri hanze y'urukiko ni uburyo wabyutse, nkasoma urubanza. Ibyo uyu mwana sinawe nshaka ko bavugaho cyangwa niki, gusa bamwegereye bamufashe gutuma niba hari ubutabera ashaka abubone, niba ari inkuru aganira ayiganire mu buryo bitagize ikindi cyaha ashobora gukora, akisanga aho hatinda avuye asubirayo cyangwa agira ibindi bibazo. Narine niba mu byo yakoze hari bigize icyaha amategeko abikurikirana, ariko ibi bintu byo kujya bavuga batubwa ari narangiye hagomba gukurikiraho Sam, ubwo Scovia yarangiye hagakurikiraho runaka, bigasa nka se. Impamvu ni iyi, wabikoze wa mbere ntacyo yabaye, wabikoze wa kabiri ntacyo yabaye, wa gatatu ntacyo yabaye, abantu barakomeza bazana episode ushaka kwataka umuntu ahereka umunyantege. Kandi ibi bintu byose bitangira buhoro, bitangira ari agakungugu kazanywe n'umuyaga, bigakura bikarangira bibi ikirunga, abari inyuma y'ikirunga ntitubashe kubabona turi imbere. Ariko noneho abantu bagatangira ngo reka ibintu nuko byaje, kadusubire ku cyo ejo ku cyumweru Scovia utarabijya kure, izi mbuga zishobora kuba nazo zaradufunguriye andi marembo yo kugira ibyo tumenya, kugira ibyo hari abantu. Sam, ndagira ngo nkwibutse ko mu mategeko yacu dufite ubuzima bwite bw'umuntu, sibyo? Umuntu uzaguhohotera ngo nuko byari mu buzima bwe bwite nta bimenyetso ufite, uceceke. Kuguhohotera ni ukugukorera icyaha. Uyu mukobwa uvuga yahamijwe icyaha n'urukiko, siko wambwiye? Yego. Yaramuhohoteye cyangwa yaramureze ubutabera bumuhamya icyaha? Cyatewe n'uwabanje kurega cyangwa wari ufite ububasha bwo kubanza. Sam, wemera ko icyemezo cy'umucamanza kivuguruzwa n'undi mucamanza? Niyo tugikoraho comment tuba duhamagara urundi rukiko ngo nimutabare. Muri izi nkuru zirimo kuvuga, wumvisha hari utabaza ku rukiko rutanga ubutabera? Wumvisha uyu mwana asaba ati nanjye bazamukurikirane yankoreye ibi? Yazanye amatangazo, yaje kutubwira uwo tubona. Ngewe impungenge mfite n'ibyo uyu mwana ashobora gukora byamuzanira izindi ngaruka. Njye mufitiye imbabazi kuko ari Negahugayire n'umugore mukuru, ashoboye kuza muri iki kibuga akarwana n'abarwana nabo, abavuga ko ari mubi bakabivuga, abavuga ko ari mwiza bakabyataka, ariko uyu mwana n'ubundi cyamugiraga umunyantege nk'imbere ya Rine ntabwo cyavuye ngo nuko ari kuri mikoro. None se Scovia tuvuge n'urugero rumukozi wo mu rugo ashaka guha abantu amakuru y'uburyo uko ugaragara hano atari kumeze mu rugo, icyo gihe akwiye gukurikiranwaho icyaha cyo kuvuga ubuzima bwanjye bwite. Oya, avuga ati buriya uko mubona, niba uhumeka iyo ageze mu rugo, niba avuga ko iyo ngeze mu rugo nkubita abakozi, arimo aratanga amakuru ngo ubutabera buze kureba ukuntu nahohoteye abantu. Ariko niba avuga ati iyo ageze mu rugo ry'isahane 3 z'ibyo kurya, buriya mu murebye imvura ikubye akuramo imyenda akabyina kwibaraza.
yambaye ubusa. Ibyo ni ubuzima bwanjye bwite kuko iyo mbyina ku ibaraza ry'iwanjye nta muturanyi mbuza kuryama. Ushobora kuba ubyina gutya abantu bakarara wenda bashidagurika. Uvuze ko mbyina abaturage bakara bavuza induru urimo urahuruza. Ariko niba mbyina nambaye ubusa mu buzima bwite, ariko abantu bashobora ati ye burya ndacuragura. Gucuragura ni igihe nagiye ku rugo rw'undi muntu, ariko niba mbyina mu nzu nubatse n'imbuga yanjye. Umwana yarahahamutse wera akavuga ati sinzi ibintu naraterekeye. Niba yarahahamutse nafata ibintu bya yigendere, keretse avuze ati iyo nshatse kugenda aranzirika, nabwo atanze andi makuru yo kugira ngo abone uburenganzira bwo kwibohora. Ariko ibintu byitwa ibyo kurya ndya, uko mbyina, uko ndara, uko ugenda, uko umuntu ameze, abana nabyaye, niba ntawe mpohotera umwana, umukozi cyangwa umugabo cyangwa umugore, ibisigaye mu buzima bwacu. Wenda nahisemo ko nakubwira ati bateka inkoko nge bakampa ibishyimbo, niba mu mabwiriza hari mu mibereho utabaye imfura ntaho biteganywa ko ngomba kuguha ku nkoko, ukumva utarya ibishyimbo, urafata igikapu ugira ute wigendere. Ariko ninkubuza kugenda, deje ikibazo icyaha cyavutse, nakugize ingwate, uratabaza kugira ngo ubone ubutabera. Ibintu bwite rero by'ubuzima bw'abantu mu bintu avuga, niba harimo ibyo ari nakora bigize icyaha, amategeko niyihute. Impamvu tubisoza ni uko ngo hajyaho abantu bafite ububasha gutyo cyangwa bafite uko bakigerera aho bashaka bitewe n'ibyorero byabo, bakaba bameze nk'aho bafite uburyo bahohotera abakozi babo. Ngewe uriya mwana nazana umwana yazajya gutanga amakuru ahubwo ukaba umutayemo ngo ufite ibyo umurega. Niba ari n'icyo kiba nibazana umwanzuro w'urubanza turebe umucamanza yamufunze avuga ngo iki. Umukire se gushakaho dosiye yayibura yakugeza mu icyo gihe iyo bimeze bityo, nge nk'umunyamakuru mfata ya dosiye nkayisoma. Umucamanza waruciye yavuze ko amafaranga yagiye yerekana ibimenyetso by'aho umwana yashyize. Nyine nsubiza we nk'umunyamakuru muri iriya nkuru hari aho wabyumvise nk'umwanzuro. Urundi rubanza ntabwo ari urundi rubanza, ahubwo inkuru yari bwuzuye abanyamakuru barimo kumukoresha baba basoma umwanzuro ko batari kumutekereza. Umucamanza arimo aravuga ngo waruciye vanga ubwo niwe yatwaye, aravuga ngo nubwo ntabonye ikindi kimenyetso ariko ubwo ari wowe uvugwa ni wowe, ubundi tukaza twavuga ati umucamanza aradutse. Abayenga babo ndongera bose wavuze ati ntabwo ibintu mbyumva neza, ariko sinumva ukuntu wagiye mu rugo batabizi. Ni gute wasohotse urugo batabizi? Twese ugasanga twese tutari kuyu mucamanza nakandare. Umuntu se yasohoka akabanza gutanga itangazo kongera urugo zose wasohotse mu rugo, noneho atanagiye kure wenda avuga ngo muze mukinge, icyo tukakijyaho impaka. Ndimo ndavuga ngo ntibikuraho ko umuntu arengana. Ngenzi ko abantu barenganwa bagakinagazwa bakanakwica ahubwo ugashiramo umwuka, ariko ntibivuga ngo ku ntege nke zawe wisanga abantu bagusetinze ku buryo wa munyabubasha aza kubona icyuho akururiraho noneho akakurangiza randura. Ngewe intege nke zanjye ndazizi, ariko niba nzi ko ntabasha kwirwanaho, reka ne kwishyura muri zone ishobora gutuma bampitana noneho byoroshye. Abona icyo afatiraho. Urumva umuntu baramubwiye, umuntu araguhamagara avuga ati nk'ubu rwose diregiteri yanyimye ko bampa transfer avuga ko mfite imyitwarire mibi. Se byagenze bite? Ngo nuko ejo bundi ngo ku masaha y'akazi ngo ninjiye mfite umufuke w'agacupa. Yakurenganyije dogiteri? Muri wowe urabizi ko atakurenganyije. Wenda diregiteri yakabirije ibi bintu, abigira byinshi bituma bikurimbura, mu by'ukuri akaba yari amakosa gukosora ukareka. Ariko nyine yabonye icyo avugiraho, ni nka ya nzoga y'umugabo avuga ataravugira mu 81 yishyuye, yabaga afite icyo avugiraho. Uyu mwana ngewe mufitiye imbabazi kurenza ibindi bintu byose. Ubwo bamuha ijambo baramwagaza nabi bamurondoriramo. Uzize imikoro dufite irakwagaza ugasana ya ntuza yariye intuza, rikavuga riti yambe birihe ngo nyereke. Urumva ni byiza ko abantu bagaragara nk'abanyantege tubatwaza buhoro kuri za mikoro. Ngewe mfite inkuru nyinshi ngenza hano nkavuga ntazanye bene zo. Kubera iki? Ndanga ngewe naje niteguye ko inkuru yanjye ndi buvuge uko abantu bayifata, uko bangaya, uko abashyigikiye uwo navuzeho baza kunyataka. Nibura ndi muri zone ishobora kubona uruhengekero. Ariko uyu muturage victim nashyize kuri kamera akavuga azaca mu isoko batezere wa wundi wavuze umukiresha,
nta nkuru twavugaga y'umukire ngo wasambanyije umwana yajya kumurega yaracumbikiye wakodeshaga si muri Nyagatare twabivuze muri Twibature wari ufite inzoga za Bralirwa n'ibindi si muri za Nyagatare ngo abaturage bakamubwira bati n'ubundi waruhiye ubusa iyo wemera bakaguha amafaranga nubwo umwana we yasambanyijwe n'ubundi nagerayo ntararayo cyane urumva icyo none ngiye gufata umubyeyi wa mwana bataka batyo nkamushyira no kuri kamera n'abandi bakire n'abandi bantu batagira umutima nama bagakomeza kumwataka ndaza gusoma inkuru muvugira inkuru ye nibura abantu asigara azwi n'aho atuye ariko atazwi n'isi yose ku buryo ushaka kumurenganya bitamworohera buri wese ariko inkuru irahari ahubwo uzamenye niba umukire atarataha koko nk'uko abaturage bayivuga ariko ibyo ntibikuraho ugenda ndimo ndavuga ngo uyu mwana aho yarenganye abantu ntibamufashe gutanga kurengana kwe kurusha ko babaza kumushuka akavuga akadeviye akongera akagonga kuri wa mukire yavugaga n'ubundi wamurenganyije akamusubira kandi birashoboka cyane uzi ko ushobora kubaza umuntu umuturage ushobora kumuha ijambo akavuga inkuru ituma ahubwo akora icyaha mbere yari yakoze amakosa byakunda kuko ngiye urimo kumuvugisha nzi icyo avuga icyo ari cyo nzi urwego ariho nkwiye rero kurwanya nabonye n'abandi babikoraho comment ariko ibi byose nashaka kubivuga iki uyu mwana si we ngamije kuvugaho cyangwa n'iki hari ibintu bikura uyu